ibyo ukora uyu munsi abandi bakubona cyangwa batakubona uzabisobanura. Nubwo uriho ntabwo wiremye, ujye ubyibuka. Nubwo ufite ubwenge ntabwo ukwiye gucumura. Nubwo wahawe ubwenge ntiwasumba uwakuremye. Ibyo nabyo ujye ukunda kubizirikana, kuko hari igihe umuntu abaho nk'aho ibye bizarangirira ku isi. Ikibabaje ni uko yibagirwa ko ari umugenzi. Burya uko bukeye ujye wibuka ko iminsi yo kubaho kwawe yavuyeho umwe. Uko igihe gihita ni nako ugenda wegera intebe y'ubucamanza. Ntuzapfe wizize kuko warangaye ukanga umukiro Imana itanga ku buntu. Ibyo bitekerezeho. Ndakwibutsa gukora subscribe no gusangiza inshuti zawe kugira ngo ubutumwa dutanga bukomeze kugera kuri benshi kandi mu gihe gito. Burya ugutakira wese aba ari umukene. Wenda ni wa wundi udashaka gutega amatwi. Wenda ni wa wundi wanze kwishyura umwenda wamuhezemo. Cyangwa se wenda ni na wa wundi wigeze guhemukira ubu ukaba umuhunga. Wenda ni wa wundi watumye ugira igikomere cy'ubuzima. Isahari wenda ntiwasanga ari wa wundi waguhemukiye. Wenda ni na wa wundi utoteza yakubona umutima ukamuvamo. Tega amatwi, kuko ugutabaza ukica amatwi wasanga ariwe uzagushinja ugatsindwa utaburanye imbere y'ubutabera bwuzuye. Niba ushaka ko umuntu akubera inshuti nziza, nawe uzige kumubera umuvandimwe nyawe, kandi umenye ko bucya nta mumarayika utaha ikuzimu. Iki nacyo cyumve. Ntihazabura kimwe mu byo ukunda gukora kizabyara ejo hawe heza, kandi hazaba hafite icyo havuze mu hashize n'ahandi hazaza kuri wowe. Iki nacyo ntukagice amazi. Ntukajye wemera guhemuka no kubabazwa n'abo ngabo bagenda baguhemukira, bagutesha umutwe, bakuvuga, bakuriganya. Ahubwo ujye uha umwanya n'agaciro gutekereza kuri ba bandi bakugirira neza nyamara wowe ukabura inyiturano. Gusa ujye ubasabira ku Mana, nayo irumva kandi amasengesho yayo arakora. Ujye ukunda gusaba Imana kukwigisha guhitamo no kumenya ubwenge, cyane ko buriya ni neza no kwizera amategeko yayo ari bimwe mu bizagufasha kugera ku ntego zawe muri ubu buzima. Erega n'umukobwa umwe bucya arahagije ku musore umwe ufite icyerekezo kizima. Bikatwereka neza ko n'umuhungu umwe cyangwa umusore umwe bucya aba ahagije ku mukobwa wubaha umubiri we akawuhesha n'agaciro. Ubukene buguha inshuti nyazo zigukunda, zikubaha, kandi zimenya akababaro kawe, ndetse n'inshuti nyanshuti. Nyamara ubukire bwo byanga bikunda bukwegereza indyarya, abahemu, bagukina ku mubyimba, ndetse ukabasha no kukwibagiza n'abo mwahuye bwa mbere bari n'abakamaro kuri wowe, ndetse ashobora kuba barakugejeje n'aho ugeze. Kuba umuntu yakwanga, ibyo ntukabitindeho, ntukabihe n'umwanya wawe ngo bigutwarire igihe ubyibazaho. Erega mureke n'ubundi nibye akomeze ahangane nabyo, nibimurenga nawe azabita bivemo abireke, cyane ko nta nyungu azaba abibonamo. Umuntu waguye mu cyiteke bucya yakubonye araguhunga. Erega gerageza nawe umwegere, basi umumare iyo ntimba, cyane ko n'ibyo ukoze byose aba yumva ko byanga bikunda ari we urimo ukira. Ndagusaba imbaraga mwami zo kwihanganira ibingora, kumwe n'umutima wo kubyakirana, ndetse umfashe no gutuma bagenzi banjye, inshuti n'abavandimwe mbaha inama zumvikana zishobora no kubafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Zongera kukwibutsa gukora subscribe mu nshuti zawe, ndetse uzisharinge nazo kugira ngo ubutumwa bugere kuri benshi kandi mu gihe gito, kandi twese dufatanije twabigeraho. Kora subscribe. Ikindi wamenya ni uko bucya
byanga bikunda ukuri kwigaragaza, ariko ikinyuma nubwo cyatinda amaherezo kirangira kigaragaye kandi kigakoza isoni nyiracyo wakomeje kugihishira. Bucya uzagusaba ubufasha wese ntuzamutererane ngo umuteze rubanda, umutere amabuye, ahubwo uzagerageza umwerera imbuto nziza nawe ashobora gusoromaho akagaburira kuri rubanda, kuri abo bandi, kandi bizaba ari n'umugisha kuri wowe. Erega nta mpamvu yo kwikubira no kumva dufite inabi mu mitima yacu, ahubwo tugerageze dukomeze kwita kuri bagenzi bacu, rubanda rugari. Erega uwanze gufasha hari igihe umwana we ejo yazafasha uwawe, bitekerezeho. Ndagushimiye no ukomeje kuntega amatwi, nkwibutsa gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu dukora bigereho byoroshye. Murakoze. Njye bategura ikiganiro nitwaga Yezu Akozwe. Imana ibahe umugisha.